Uyu mubyeyi yavuga ko yaramaze amezi atatafashwa n'umurenge wa Kinyinya kumwishyurira inzu ariko ku itariki ya 21 ku kwezi bakabwiranye n'inzu ko nta mafaranga bazongera kumuha akaba amaze icyumweru kirenga nyagirirwa ku muryango w'ibiro by'umudugudu wa Gihuke n'abana batanu nyamara umurenge waramusenye inzu yari yarubatse ngo kuko nta byangombwa byo kubaka yari afite amabati akaba akingiraniwe muri ibi biro by'uyu mudugudu aho ngo impamvu atashyizwe mu mudugudu yabwiwe ko we n'ibintu byabo banuka n'ibyemezo byafashwe navuga nti mwambabariye ko nafite ahantu ho kujya n'abana njya ku murenge baranyirukana njya ku kagari baranyirukana mpamagara umudugudu baranyirukana njya ku karere akarere karavuga ngo kagiye guhamagara ubuyobozi bw'umurenge baragahama barahamagarana umurenge uravuga ngo ntago bishoboka ngo ntago bazongera kunyishyurira birangira mbuza ahantu nerekeza baravuga abaturage bati muduhitsa bice mushaka cyose twubakira uno muntu kuko hari ahantu nari mfite akabanza bansenyeye baravuga bati ntago byashoboka aho hantu kuhubaka ntago hemewe ndavuge se leta kwidakenye ntago banguranira ahantu ho kujyana abana baravuga ngo ntago ibyo bibareba ubwo nyine nanjye mpungira hano hamaze igihe nta muyobozi uraza kumbaza ibyari byo aha hantu mpaba n'abana batanu sibye kusanze hari aho bagiye hari babiri mubahehe muryama gute muryama turyama hano hagaze niho nsasa matora hano hagaze niho nsasa matora ko turi mu bihe by'imvura se nyine imvura iragwa tugahagarara tukabyuka nabo bana n'abana amabati yanjye abana mu mudugudu niho aba bavuze yuko ngewe n'abana ngo ibintu bikoresho byacu bifite umwanda binuka natwe tudafite isuku agaruka ku cyifuzo cye gusa ngo yanasabye gushyirwa muri VUP ariko yabuzaho kumenera muri uyu murenge icyifuzo cyanjye nuko nabona aho kuryama aho gushyira abana nasabye VUP ndayibura nta kazi mfite abaturanyi nabo bamaze iminsi bamubona hararana n'abana be muri supanete hanze y'ibiro by'umudugudu bavuga ko bidakwiriye akwiriye kugira icyo afashwa ubu buzima ntabwo bukwiriye nk'umubyeyi turifuza rero yuko bamushakiraho kuba nk'ubuyobozi cyane yuko avuga ko hari ikibanza yari yaguze muri uyu mudugudu wacu nk'umuntu uri hanze muri iki gihe cy'imvura anyagirwa n'abana ni ibintu bidakwiriye rwose kuba yarara ku gasozi n'abana nk'umubyeyi wagize ikibazo ntakihererane akakimenyesha ku buyobozi bagakwiye kugira ikintu bamufasha niba yari yabonye ubushobozi bwo kwiyubakira bakamusenyera ngo ari mu nsinga bagombaga kugira aho bamujyana kuki se warekeye aho kumukodeshereza udafite aho umujyana amabati yari hano mu mudugudu bakuye ku nzu se bayakuye ku nzu mu gitondo abari buzaza urebe neza abari muri supaneti n'abana hano ku rubaraza rw'umudugudu abanyerondo bari mu mudugudu nanasabye ko abana bajya barara mu mudugudu wakarara hanze barabyanze wowe uri umubyeyi urumva ibyo bintu wabikorera ikiremwamuntu havuguzi gacarisi n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya igisubizo yatanze gisa n'ikigaragaza ko koko uyu muturage adakenewe muri uyu murenge asa n'uwirukanywe ku butaka bwawo ntanabe yanafashwa kugira aho yerekezwa uwo muturage nasubira aho yaturutse niba ari igitega niba ari hehe niba ari iwabi Rwamagana ntabwo twamwirukanye ahubwo yubatse mu gishanga kandi yubaka nta burenganzira afite aba bandi bakirimo uburenganzira barabufite none se niba barahatuye kera mu gihe cya kera nakubwira ngo undakaza kubaka ejo ubona ndakubwira ngo ufite uburenganzira nini ariko nawe ni umunyarwanda afite kuba yahatura yes ariko umunyarwanda yaza gutura akaza kubaka asaba uburenganzira ku mujyi wa Kigali aba bandi se bo bahubatse babifite sinzi igihe bahubakiye hanyuma uyu muturage aravuga yuko ibikoresho bye birimo n'amabati biri muri ino nzu y'umudugudu ukoreramo byo azabihabwa bizagenda bite niba bikeneye naze tubimuhe none ubu ngubu kari kuri bino biro by'umudugudu muraza kuhamwimura gute ntabwo turi bumwimure nagenda kode kuvuga ko nta bushobozi afite nyakubaho yese akaba yahise akupa telefone ayikura ku murongo umuyobozi nshingwabikorwa wungirije w'akarere ka Gasabo Mudahiranwa Regisi tumubajije kugiteganywa gukorerwa uyu muturage yadufashije kuvugana na Mazimpaka Patrick uyobora akagari ka Kagugu kugira ngo hashakwe umuti w'iki kibazo karame neza uyu yitwa Mazimpaka Patrick wumva Christian yego ndumva umunyamabanga nshingwabikorwa wa Kagugu Patiri karame ibintu ngo by'umuturage wagiye ku mudugudu ufite ikibazo cya
bimeze bite bimbwiro magambo make umunyamakuru azibona okay. Abona bifashe neza ariko murakoze no muturage yabaga kugisozi noho cyagihe basenyaga amazi yo mu gishanga avayo baramukodeshereza none biba ngombwa rero ko nyuma aza kwimukira Kagugu bahagura ikibanza ariko wakimugurishije yamugurishije mu gishanga n'ubundi aho basenye biba ngombwa rero ko tumukurayo ibyo ari batse tubikuraho umurenge uramukodeshereza wone muravuga uguruka senzi yujya si navugaga genda buhoro yego yavuye Gisozi yego mhm aza Kagugu mhm noneho agura ikibanza ibihumbi mirongo aje Kagugu yabaga hehe ariko si mwabana mwe mwabayemo yaje Kagugu mhm ajya kubaka mu gishanga ah ntabwo uretse ho gakeya Christian Karame uribuka ko wambwiye ngo yakodeshezwaga n'umurenge wa Kinyinya eh ntago nari nakagusobanuye kuko rwose n'amabati yaho bamusenyeye ari mu biro by'umudugudu nayagezeho oya ubwo se nawe uranshubije icyo nkubajije wambwiye yego ngo yakodesherezwaga inzu n'umurenge wa Kinyinya yego nibyo se nawe ntabwo ari byo nibyo okay Mazimpaka Karame yarakodesherezwaga nawe ntiyakodesherezwaga baramukodesherezaga kuki wari ukigurutse se wagiye buhoro wa muhungu nabivuze gahoro noneho ejo bundi havuka ikibazo umuturage asa n'uwivumbuye kuko nyine nzu yavuye mu nzu ava mu nzu yakodesherezwaga uretse wagake ntabwo yirukanywe na nyiri oya yari ataramwirukana mbere ngo yari ataramwirukana nyine yari amwirukanye nawe ntiyamwirukanye ntabwo yamwirukanye wakoze usanaso aha komeza noneho uwo muturage rero yikura mu nzu ahubwo ajya ku murenge aha noneho gitifu aramu w'umurenge na sosiyare turaganira noneho umuturage asubira muganiriki twaganiriye uwo mugabo nyirinzu yari yaragiye kwishyuza ku murenge yego noneho bamwemerera bavugira ati twebwe twari twamwemereye ko ari ukumufasha mu gihe gito ntabwo ari ibintu birambye yego noneho nawe akazirwariza ubwo rero yumvishije ko batazongera kumwishyurira arivumbura none se nyine ko mwumva ko mutazongera kumwishyurira kuko byita kwivumbura nyine urumva ntiyasubiye mu nzu ye kandi mwaravuze ko mutazamwishyurira ariko ntabwo nyine inzu yari yaramwishyuye yari yakamwirukana yari ataramwirukana yego noneho rero asubira ku murenge aravuga ngo akeneye ibikoresho bye babimuye ibihe bikoresho utuntu two mu nzu aho yakodeshaga yego ubwo rero tuvuze ngo tujye kubimuha kugira ngo twandike ibintu byose byari biri mu nzu tubashyikirize inyandiko umuturage aranga aravuga ngo aza ngo ntabwo ashobora kubitwara ari aranga ahita ajya ku mudugudu rwose ahita ajya ku mudugudu okay yego wenda kugira ngo umunyamakuru namutesha ijambo yarataranganirira ikibazo umunyamakuru yego ni ukuvuga umuturage kugeza kuri ubu ngubu ari kuba ku biro by'umudugudu amaze iminsi ingahe ku itariki 22 nibwo yahaje nuba ngo n'ibintu bye byose wenda Yesu avuze yuko ngo bagiye kubimuha akabyanga ariko ibintu bye byose yaba uburiri yaba ibikoresho yaba amasafuriya byose ari gutekera imbere y'ibiro by'umudugudu Patri Karame biragitifu w'umurenge umushakire inzu niyo yaba ari 500 uranyumva ariko ndikumva mubwire ko ariko nkubwiye mumushakire inzu ave ku mudugudu reka nkubwire akantu kamwe konyine twamuboreye inzu hari umuntu wamwemeye kumutuza Jabana noneho rwose ibyo nkubwira ni ukuri uwo ninde yitwa nde nubwo ntafite aho nandika ndabifata mu mutwe reka nze nkurebera amazina ye ntago nyibuka neza ariko yamwemereye yego ni uri imodoka akajya Jabana yabona inzu yabamo rwose
Umva mazimaka Karame tumushakiye imodoka tukamujyana jabana yabona hawa none aha rwose nange namwiherekereza nkamugeza ariko ku nzira hari. That's very good. Umunyamakuru komeza unyibarize. Yego ubwo nyine ni icyo kintu gusa nashakaga kugira ngo mbe namenye se ni icyo ashobora kuba yafashwa ariko niba iyo nzu hari kaba yafashwa kwigeramo rwose ntacyo byabitwaye. Mazimaka Karame azi gusoma uwo muturage yarabizi mwandikire vana vuba uyu mugoroba yego ngira gitifa koreza imodoka imwe muzafite z'umurenge yego niba atazifite azaniye umwandikire urwandiko yego umubwire yuko umubari amasaha 24 yego ko nonanga uri tayari kumwimura yaba atari tayari kwimuka yego tukazamufata tukamutwara mu nzerereza abana be tugashaka horoferene cyane murakoze rwose kuko n'icyatumye atagenda nuko yanze ngo ntabwo ava hariya ngo tutamwubakiye inzu kuki utabimbwiye hari message twari twabahenya hari inzego strato uri adaso ku murenge yari yansabye amakuru ndabimuhereza arambwira ngo agiye kuyiba sharing nta nomero yanjye ugira ndayifite nuko tubwira umuturage ko umujyana jabana uyu mugoroba yakwanga ukihangana amasaha 24 yarengaho tukamujyana muri transit abana tukabajyana mu murakoze umunyamakuru muramutse narinsigaje akabazo kamwe ubwo ko afite ubutaka yaguze muri Kinyinya biragenda bite abugurisha nangwa atari ibyangombwa yubake ibyo byagaragaye naje kuganiraho ni mu gishanga ntabwo byashoboka ari mu gishanga nyine uzi ko bazi byuzu nawe kari mu gishanga si nyine arahakorera na hazwi kuko yaguze ubutaka bwo mu gishanga kubera iki nako hari gamye bazireka nkubwire nubundi afite kavuki cyangwa wafotoye cyangwa ngura hese ntago yakibona ni mu gishanga aho rero nagende bagira kumutuza yego tuzamurwano nk'umuturage w'umunyarwanda abasangira ubusa yego ngo bitane bisambo ariko twe tuzakora uko dushoboye turebe minimum standard yego awa murakoze cyane umugoroba mwiza iyi nkuru tukazakomeza kuyibakurikiranira kugira ngo tumenye iherezo ryacyo ibarushimwe biwe iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.